Gifite agaciro k'iryo tungo ryose, igiti kimwe gusa. Kuburabuzwa kw'abo baturage kubatera icyo bita exode rural. Ubwimukira. Kuva mu cyaro ujya mu mujyi. Bakimuka kuri gakondo zabo, bakazita. Kujya kuba umupagasi. Ubura n'icyo urya, ubura n'aho uba, ugahita uba inzererezi mu gihugu cyawe, utagira gakondo. Ukaburabuzwa. Bakitwa inzererezi mu murwa no mu mijyi. Buriya ukagenda. Ngo bateza akajagari. Ni nko guhunga. Baba bahuze, birumvikana, icyo gitera ubwimukira n'ubundi. Abakire babagabyeho ibitero mu buryo bw'ubwenge bukomeye cyane. Mu bwenge buhanitse n'ubumenyi ngiro buhanitse, kuko bateza ibibazo mu byaro, abanyacyaro bagahungira mu mujyi bagira ngo niho hari ibisubizo, bahagera naho bakava mu mazi abira bakagwa mu bishirira. Bagacya akazu. Barahunga. Ntabwo bahunga imbunda. Ntabwo bahunga imbunda, nubwo byose bizana umutekano muke ku mutima w'umuntu no ku bwonko bwe no ku buzima bwe. Ni ibitero byo kubakuraho ahantu bakuraga imibereho. Bakuriye, hababyaye, habafubitse imibereho yabo, bakayibakuraho, bakabakura n'uburenganzira ku mitungo yose. Bikozwe n'abanyagitugu b'abategetsi. Amakuru ayakurura, akamenya ko aho yahashora imari, akayahashora yibereye niwe mu mujyi. Atiriwe yimuka ngo ajyayo, kubera hajemo n'itumanaho, ikoranabuhanga byose, n'abakomisiyoneri bajemo, byose abikora yibereye hamwe. Icyo nkundira Abaruda rero. Mu gusesengura bakundira iki? Ntibikoraho. Rero uko bo bakora pratique, bakakwereka aho ujya kubirebera. Aho ujya kubirebera. Utagira ngo bakubwiraga ubujajwa. Cyangwa baratubura, ntabwo ari abatubuzi. Ngwino ugere mu mujyi ubona abasaza barimo kuza batigeze baza mu mujyi kera. Batigeze bata gakondo zango baze kuzerera, babinzererezi bari aho babajyana Iwawa no kwa Kabuga. Bagiye kwiga gupagasa ari abasaza. Bagiye kwiga gupagasa ari abasaza n'abakecuru bose. Babubakiye ibigo by'inzererezi buri karere, buri karere, uturere twose 30 harimo ibigo biba. Uranababonayo. Uranababona. Muri ibyo bigo. Muri ibyo bigo bafunzwe. Muri ibyo bigo byo bifunga inzererezi. Bitangaza kumva umuntu ari umusaza, ugasanga nawe yiswe inzererezi. Ngo mayibobo. Inzererezi kandi yari kazitunga, aribo bamukenesheje. Ariko ibigo bifite abakiriya benshi. Ibyo bigo byabonye abakiriya, uturere 30 dufite ibigo bitandukanye, buri karere kagiye kagira ibigo bingahe, urumva bafitemo abakiriya benshi, bagenda bagaragariza amahanga abasaza abo bantu n'abakecuru aho baba ari inshinge n'urubyiruko bari rwose. Kubafashiriza hariya, babatera ingabo mu bitugu, ngo babaha amatura, bakabaha amazi, bakabaha ibyo kurya, bakabavura, isabune, ibiringiti, amashuka, n'imyuga, babesha, nuko babigisha bakabyitwarira. Ngo iyo bavuye muri ubwo buzima bakagaruka hanze aha, ngo baba bafite imibereho myiza, babaha n'ibikoresho, ngo bahita baba abahanzi, bakahangara, bagakwikira imirimo, bakirwanyiriza ubukene n'ubushomeri, ngo bakigeza ku iterambere n'igihugu muri rusange. Urumva iryo tekinika ry'urwo rwego. Batabahaye n'ibishoro. Ibyo bigo abantu bamwe bashatse kubyita gereza. Ni gereza n'ubundi, gereza zitashyirwa ku rwego rw'igihugu cyangwa ku rwego Ariko mpuzamahanga. igihugu cyabyise ngo iki? Ngo ni amagororero Ngo si ni centre. Centre ngo transit. Muri transit. Ni amahuriro y'agateganyo y'igihe gito. Ni ahantu h'uburuhukiro baba bagiye kugira ngo Nk'umwaka bajyane abantu. Nkunda rero ko cyangwa icya kabiri. Kuba ni pratique, ntabwo ari théorie. Ni Gerayo pratique. urebe abameya, abameya bo mu turere dutandukanye, ba gitifu, ba gitifu, abayobozi b'imidugudu, bameya n'utugari. Baza gufata abaturage Barafatanya. mu turere two mu byaro bafungiwe muri ibyo bigo. Bafungiye muri ibyo bigo. Urahita umenya yuko baba baraje muri exode rural, kubera exode rural. Kubera kuburabuza mu byaro, kuburabuzwa mu byaro, bagahungira mu mujyi, bagera mu mujyi naho mu mijyi bavuye mu mazi, no mu murwa, mu cyaro bakagwa mu bishirira, mu muriro w'amazuku. Abandi mu mahanga. Kujyana muri ibyo bigo rero nk'inzererezi. Exode Impunzi zikaguka. Ni ikibazo. Kuko n'ibyo Ku isi yose. amafaranga byubaka yakubatse ibindi bikorwa by'iterambere, ibitaro n'amashuri. Yes, abo bana babakomoka n'abuzukuru bakabyigamo ku buntu, kandi za nkunga n'ubundi zikazana iterambere rirambye, nka kiriya kiganiro twavuze, aho gutera ingabo mu bitugu ushyiraho VUP y'abasaza n'abakecuru, washyiraho ahubwo gutera ingabo mu bitugu urubyiruko rukitunga, bagatunga n'abo basaza bakomokaho. Ariko nyakubahwa, Yego. ubundi ko mbona ikibazo cya exode rural gihombye igihugu, cyubaka ibigo bya transit center, Nako ni akajagari rega mu kanya. kigaburira abo bantu bari Abantu muri transit badakora center. kandi aribo maboko y'igihugu n'amizero, aribo bukungu bw'igihugu. Ariko ubundi abo bantu b'abakire baba baragiye guteza iyo exode rural, Ako kajagari. baba baratanze amafaranga ku gihugu aruta ayo igihugu kirimo gutangaza cyangwa gutakaza, cyangwa K'urubyiruko igihugu n'abakuze. kigiye guhomba, kuko kizajya gisohora byinshi biruta ibyo cyinjije Mu magereza yose. bari bagiye gushora imishinga muri ibyo byaro. Ukoze neza cyane. Ni igihombo gikomeye cyane, kuko ya maboko y'abenegihugu ntakorera igihugu, nayo ntiyikorera, ntiyiteza imbere, n'imiryango bakomokamo arakena, kuko Imfungwa nibo zikarya bayikoreraga kuyitunga, miliyoni nibo zisaga babayoboye, 30 babafunga ku munsi b'abana z'Amanyarwanda. batoya n'ababakomokaho n'abasaza Kuba n'ukwezi n'umwaka n'imyaka. Babakurikiza. Urebe ayo igihugu gihomba. Ikindi gihombo gikomeye ku gihugu, Ubukungu bw'igihugu. ubukungu bw'igihugu, kubura kw'ibiryo. Ibiryo bigahita bibura, bagakoze bose barugariwe muri izo nzu z'imbohe. Uzabimbarize abapuratisiye batari abathéoriciens bo muri RUDA, urebe mu myaka 10, buri myaka 2, ibiryo biba birimo kwikuba inshuro ebyiri. Ku isoko, ku isoko. masoko amanini Kubera n'amatoya, ibiryo dufite abaryi benshi, abakora ni bake. Byaro baba Abahinga ni bake, bari mu kuko abandi magereza, mu bahungiye byaro, mu mijyi no mu murwa no mu mahanga. Mu byaro bari bazizi ko baje gupagasa. No mu byaro babanza kubafunga, bakavayo bahunze izo gereza, bagera hano naho bakabafunga. Babaraza n'amarondo Natangiye mvuga mu byaro hose. Cyaro ngo bari mu mazi abira mu byaro, baba basa nk'abahunze mu byaro, bakagwa mu muriro w'amazuku w'ibishirira mu murwa Bakabura no mu mijyi. Bakabura buza umuntu wari uje gukora akazi azi ko mu mujyi azahabona ubupagasirizo. Hanyuma agire ihaha ajyana kuri gakondo, Muze tubereke yiteze ahantu imbere. bari. Mu mibereho myiza. Abaparatisiye rwose. Bikarangira bayibuze. Perezida wa RUDA, Yego. ngwino nkujyane aho bita ku ndege mu mijyi. Ku ndege mu mijyi yose, Ku ndege. uturere. No mu murwa. Usanga abantu bafite ibitiyo n'amasuka b'abasore b'abanyembaraga. B'abanyembaraga babuze ikintu bakora. N'abanyabwenge. Barasinzirira. Usibye n'imbaraga, ni n'abanyabwenge, bamwe barize, bafite N'abamenyi. amasecondary barayarangije, N'inararibonye. kaminuza, N'abarimu. icya mbere, N'abaganga. icya kabiri, N'abademobe. babuze icyo bakora. N'abanyonzi. Bari N'abamotari. bashaka N'abashoferi n'ubufundi, b'ibinyabiziga. Birwariza rwariza, Ariko biyeranje. perezida wa RUDA, Yego, ni ikibazo gikomeye cyane. dukomeze tugure ikiro cy'ibijumba, tukigure amafaranga 800, abagihingaga tukakigura 100. Ahubwo hagati aho babanze bakumva bataragiye mu ishuri. Impamvu ibiciro bizamuka ni uko umusaruro uba wabaye muke. Uwo muke wabonetse ku isoko, abahasha ari benshi. Abaryi ni benshi. Bakazamura ibiciro. Abahinga ni Kubera bake. bikenewe na benshi, abafite menshi bagahita batanguranwa babigura, abatifite amikoro bo bakayura, amenyo agatakara, bakabura icyo bagura ku isoko, kuko ibiciro birazamutse. Kandi uko ibiciro bizamuka niko ifaranga ry'igihugu ritakaza agaciro. Ubwo ni ukuvuga abo bategetsi n'abo bakire barahemukira n'ifaranga ryabo biremeye, n'ubukungu bw'igihugu baraburimagura. Exode rural. Akajagari ko mu cyaro kaza mu mujyi. Kagukira mu n'akajagari mujyi. kava mu mujyi kajya mu cyaro. Kajya no mu mahanga. K'abakire. Irangiza igihugu. Ibihugu duhana nabyo imbibi n'ibyakure. Ikagiteza guhenda kw'ibiryo. Abadukikije bo bakatubona imboga mu menyo. Birumvikana, urupfu abana bakanatuboneraho kuvuga ngo baze bagoboka abaturage muri VUP, kuko ngo ubukene ngo n'uburwayi bwo mu mutwe buri kwiyongera, ngo n'indera hose haruzuye. Mu Rwanda Igipimo hose. cya za 90 no kuzamuka ku 100. Ni gute rero Nyamara igihugu cyo kirimo kwangirika, hari abarimo kubyimbya ikofi yabo. Babyungukira, babikira. Yaguka. Bagiye guteza exode rural, bagiye gushora imishinga muri ibyo bya leta, ari imishinga yo guteza imbere y'abakene, ahubwo ari imishinga yo kubaburabuza, yo Kubahindamo. kubabura. Kubaburabuza. Babagira babahindamo, abacakara. Bakimuka bakigira mu mijyi. Kugira ngo naho babafateyo babagira abayedi n'abafunda, abapagasi babo, abazamu babo. Babubakira amazu mu mujyi no mu byaro. Ariko igihugu. no mu migigi no mu murwa no mu mahanga, ifaranga ry'igihugu rita agaciro kubera kutaba organize neza, igihugu kidafite ibyo kigurisha. Ababikoraga ntabwo barimo gukora, abagakoze bose ntibari gukora kandi bagomba kurya, na ba mukerarugendo bava amahanga nabo bararya ibivuye. Abashoramari bakabwira bakereka igihugu yuko barajya kurangura mu mahanga, ibintu bigacuruzwa, ubucuruzi bugatera imbere. Ariko kurangura cyane wowe utagurisha bitera igihugu ibihombo no guta agaciro kw'ifaranga, kandi n'ibyo bintu bigatinda amasitowa, ubikodeshereza inzu, ubitanga y'ibishingo, bitanga y'imitekano n'imisoro na cyamunara nyuma yaho ko winjiza, ibyo byose bisenya ugahomba igihugu nk'uko ubivuze neza neza neza. Ubwo ni ubumenyingiro rero twaba ari kuri tere inyigo twize akantu ku kandi turakayoka, turangura mu mahanga turabacuruzaho tutafite ibyo tugemurayo. Idolari rizazamuka kuko turarikeneye ngo turangure, kandi twifaranga ry'igihugu rita agaciro, idolari mu gihe ryo rirushaho kugira agaciro, n'amapawundi n'amayeri y'abanyamahanga rigira ikuzo cyane, rigira agaciro, amapawundi yose. Icyo gihe abo bategetsi biyita abayobozi, kandi njye mba mbona ari abategetsi bakabaye bayobora neza ubukungu n'imibereho y'abaturage n'imibanire y'abaturage, bategeka ibidashoboka barimo ntibazizi, ntibazi n'imikorere yabyo n'uburyo bikorwa n'umumaro w'ibyo byose ntibabizi, ahubwo bo babona bahembwa, ntibambona bucya, babona bucya, nta wigaragambiriza, nta wabamaganye, bakagira ngo ni uko bayobora cyangwa ni uko bategeka. Kuyobora no gutegeka barabyitiranya byose, nta na kimwe batunganya. Idolari rizamuka buri munsi, rizamuka buri munsi, kandi impamvu rizamuka agaciro n'amayeri yihesha agaciro, ayacu amanyarwanda atakaza agaciro, duhaha tutagura, tuhaha iwabo tutagurisha, kandi natwe tutakoze ibiduhaza ngo tusaguze tugemure mu mahanga, tuzane ayo madolari yaba amanyamanyanga tuyabike muri beneri, tukarushaho guhaha cyane mu mahanga, twe tukahita tuba abakonsomateri b'ayo mahanga, abahashi b'abanyamahanga. Ibihugu biraje bijye bikora inama mu mahanga yose, baturwanira, batuhanganiraho, hanyuma twe aho hagati tukahita tuba ibicuruzwa bwa bucyakara twamaganye, inzirakarengane. Turagowe, kavukire aragowe wa Afurika. Kandi ingaruka izindi ngaruka ni uko ntabwo ari abanyarwanda bose bazashobora icyo giciro. Abanyarwanda bose siko bazagishobora, kandi n'abashoboye guhinga nabo bazahinga babake imisoro irenze ibyo binjize, nabo bahite bananirwa babireke, noneho usange turushize guhaha amahanga, kandi abahaha amahanga ni abifite, kandi abanyarwanda benshi ntibifite. Icyo gihe amarimba azahora yuzura buri kanya, kandi buri gituro bakugurisha na ambilanse watanze ayayo, no mu buruhukiro n'ibitaro nabyo muri morgue nabyo wabyishyuye byose, mbese ni mangetangete, ni ibibazo n'ibyorezo. Ubwo ntituhiniye aho, iyo nkuru tubaye tucumbikishiriza tuzacumbikura. Irari byo ntabwo wabirangiza, tuzabisubiraho. Tuzabisubiraho. Ubwo bwimukira buva mu byaro baza mu mujyi, n'abava mu mujyi b'abakire, n'abandi bamaze gushoberwa basubirayo, abo bose basanga gereza zibategereza impande zombi, bose baragowe, rubanda cyane cyane. Ni ukuvuga ko bazaba muri gereza, abakire nibamara kuryoherwa n'icyaro, icyaro bagiye kugituramo, none birangira n'abo bakire basubiranamo, nabo gereza zikabategereza. Niyo mpamvu nakubwira bava mu byaro baba abakire cyangwa abakene baza mu mujyi, bose gereza zirabategereza, bakanicana maze bagafungana, bagahigana, basanga gereza zibategereza, kuko n'abakire basubiranamo n'abategetsi, temutemu yabo ingana na mugiga.